Iyi mpanuka yabaye ku gicamunsi cyo kuri uyu wa gatatu tariki 24 2024 aho imodoka ya Toyota Yaris ifite plaque RA573L yavaga mu mujyi rwagati muri quartier commerciale ikabanza kugonga umumotari wa mbere igahita impanuka ahazwi nko kuri Demiri House ariko igenda isakuma abahisi n'abagenzi yagera abari baparitse abamotari byo bikaba kure kubi bo igakumbakumba ubundi ikabashingisha ubwa mene nayo ikagenda ikihagararira maridade hejuru y'ibyuma byo ku nyubako ya Shiki. Bamwe mu babonye iby'iyi mpanuka baganiriye na BTN TV bavuga ko uyu mugore ngo yaba yagize ubwoba ubwo yaragonze moto ya mbere agakeka ko yaba hasize ubuzima ngo ubundi aho gufata feri agafata umuriro aricyo babona ko cyaba cyatije umurindi iyi mpanuka. Tropico Plaza iyi modoka yagonganye hariya na KBS ari imbere ya City Tower. Bamaze kugongana uyu mudamu yagomeje ayizana hano imbere ya Tedemire ni umudamu wari uyitwaye agomeje ayizana wabonaga ko ari kwagisira cyane nkaho kujya afate feri nibwo agonze rapport iri imbere ya Tropico Plaza amaze kugonga tukata tujyanga kase kwanda majye hahita yimanuka nagonga babantu amaze kubagonga wewe yahisavamo ahita agenda abarwanyi nyine babashyize hari ariko nta muntu urapfa usibye abavuye nyine bakomeretse bigaragara uko nyine babajyanye kwa muganga. Igikwiye kugeza impanuka zigabanuke rero nuko hano n'abantu bamotari bari baparitse birasa nkaho hatemewe guparikwa. Birasaba rero yuko ahubwo inzego zibishinzwe polisi zireba abamotari bakabereka aho bashinzwe guparika kuko hariya ntabwo hari hemewe nicyo kituma iyo baza kuba badahari ntabwo izi mpanuka ziba zibaho zingana uko nguko. Umuriro wenda zikari nka feri ubwo agikandagira umuriro aba ayirebesheje kuri Tedemiri ayirebesheje kuri Tedemiri abakasa abantu abarangije ahita akata areba kuri ya nyubako ya Top Plaza abaragiye kubita izindi modoka ariko ubona ko yafashe ku muriro we ari kugenda agaragura vora we yagenda agaragura vora kumeze ko ubona ko nawe yateye kiribure nawe yarafite ubwoba ikintu cyagakwiye nyine kuba umujyi ni kuteye kuko nta kintu wahinduraho kuko impanuka rega impanuka ni impanuka nje nayibonye n'amaso yanjye tu kuko nanjye nari paritse hano hepfo kuri Shiki imodoka ituruka ruguru yanyireba iraze yegeka abantu ku ruhande yegeka abamotari bamanukaga abashije kubyumva baregisera bamanuka epfo aba ngaha haraparitse abamotari nabo araza araburira kubitira borodire ararengera agenda yiparika kuriya urabibona mu kirere yagiye kubita kiriya cyuma nawe urabibona irenga izi moto iragenda ihunga n'izindi iragenda yitendeka mu kirere kuriya birabyuma barayitendeka na moto wari uyitwaye bamukinguriye avamo aragenda. Aha kandi bakomeza bavuga ko hari icyo basaba inzego z'umutekano mu rwego rwo gukumira impanuka nk'izi. Ikintu twasaba ababishinzwe gushyiraho ibintu by'ibyapa bakongera ibyapa nk'ubu mu mujyi wa Kigali hano mu mujyi hari ibyapa bibiri kandi ugasanga ibyo byapa haparikamo moto zigera zitarenga eshanu ukibaza nayo ibaze moto zikorera mu mujyi wa Kigali zose harimo parikingi ebyiri zonyine kandi iyo parikingi ntabwo yajyamo moto zirenze eshanu. Ikintu cyasabwa rero bakongera parikingi zihagije abamotari bakajya baparika bihagije. Iyi mpanuka yaje kongera gushimangirwa n'umuvugizi wa polisi SP Emmanuel Kayigi ko icyateye iyi mpanuka kitari cyamenyekana. Imodoka rero y'ivatiri ya Yaris yamanutse aho ngaho imaruka igonga ari abantu bari ku muhanda ku mpande z'umuhanda n'abari aho bambuka zebura crossing ndetse n'abantu bari bicaye kuri moto zari ziparitse aho iza guhagarara ari uko ifashwe n'izo moto ndetse hari n'imodoka zimwe yagiye igonga. Muri iyo mpanuka rero hakomeretsemo umuntu umwe twavuga ko ari we wakomeretse cyane n'abandi bakomeretse bane ariko bitari cyane ubwo ndavuga babashije kujyanwa kwa muganga ariko umwe niwe wakomeretse cyane uri siyashika n'abandi bagiye bakomereka gahoro ariko bahabwa ubutabazi bw'ibanze baragenda. Ubwo twakubukaga habereye impanuka polisi yatangazaga ko moto zisaga 11 arizo zaba zangirikiye muri iyi mpanuka igihe abaganga bari bagikomeje kwita ku nkomere zakomerekeye muri iyi mpanuka. BTN TV mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Papi.
Ni mu kagari ka Mwuga mu murenge wa Mahama wo mu karere ka Kirehe. Umusaza Munyaziboni Ijambo Ziko aravuga ko ubwo inzu ye yamugwagaho ariko ngo akaba yarahawe inka muri gahunda ya Girinka Munyarwanda. Kandi ngo akaba yari yarituye ngo mu buryo bwo kugira ngo yisanire inzu ye yagurishije inka yari yarasigaranye akuraho amafaranga yo gusana inzu ye asigaye arayabika. Ngo ndi bw'umuyobozi w'umudugudu atuyemo witwa Iyamuremye Kariste yazanaga n'umuyobozi w'akagari ka Mwoga uwitwa Nkubito Denis ngo bamwaka amafaranga 100,000 bamubwira ko ngo yagurishije inka ya Girinka Munyarwanda kandi ibitemewe. Ariko ngo uyu musaza arabona ko ari akarengane yakorewe kuko ngo aya mafaranga yari kumufasha kongera kugura indi akanayongera ariko ikiraro ntigisigarire maho. None ngo barayamwimye aho yasabye kuyasubizwa kenshi ariko ngo bakanga kuyamuha kugira ngo agure indi nka. Akaba avuga ko aya mafaranga bayariye agakomeza asaba ubuyobozi bwite bwa leta ko bwamwishyuriza aya mafaranga akagura inka akayisubiza mu kiraro. Nahawe inka na muzehe perezida amaze kumpa inka ndituye maze kuyitura inka ndangije ngize ubushobozi buke ariko nashakaga kugura iyindi iyo nagaruye ndi mu kiraro. Gitifu aza kunyaka amafaranga 100,000 inyakaga 100,000 ntarafatanyije nawe kuyorora bishimiye kuki yego ko nituye kandi mu bituye veterineri yanyanditsemo ko nituye naramuhaye na mudugudu. Ni gitifu witwa nde? Nkubito Deni na Nzeyimana Pahulini na Iyamuremye Kalisiki mudugudu narayabahaye 100,000 barayagabanya basubiza 100,000. Ubwo twavuganaga n'umuyobozi wa Karere ka Kirehe bwanarangira Bruno tukamugezaho iki kibazo cy'uyu muturage maze tukamubaza icyo biteguye gufasha uyu muturage. Yadutangarije ko agiye kubikurikirana vuba. Reka nze nkurikirane numve ariko ubundi ntabwo umuntu yemerewe kwigurishiriza uko ashaka inka ya Girinka. Hari procedure bicamo kugira ngo uyigurishe ariko ubwo kankurikirane ndebe ayo mafaranga aho bayashyize. Iyi gahunda ya Girinka Munyarwanda yaje itangijwe na Perezida wa Repubulika kugira ngo ifashe Abanyarwanda kwiteza imbere igira aho ibakura n'aho ibageza ndetse no kurwanya imirire mibi ku bana. Gatera Alphonse, BTN TV, Iburasirazuba bw'u Rwanda. Abaturage batuye mu mudugudu w'Ubutatu uherereye mu murenge wa Kiziguro biganjemo abegereye inyubako izwi nko ku Gishinwa nibo bavuga ko ngo hashize igihe kinini imitungo yabo ibaruwe ndetse ngo bababwira ko bagiye kuzabimura. Gusa baraje barabara. Bamwe bakavuga ngo ni akarere kagiye kutwimura kutwishyura ngo bagiye kuhakorera nk'ibikorwa hano bafatanye na hano kubashinwa. Ubwo rero ibyo bikorwa ntabyo twari twabona. Bari batwishyura ntibanatubwiye ati amafaranga gasohotse n'aya n'aya muze musinya. Ni uko ubwo byahagaze kuri kirere. Abababariraga ni bande? Naho umunsi uba mudamu ni umukobwa umwe waje. Ibyangombwa byacu byo biri by'ubutaka barabitwaye baduha sokuveri badusinyira sokuveri bigaragaza ko twabaye bahawe bariza tugarukake. Ubu nk'ubu bari bakubariye angahe ibyo? Kubera ko umugenagaciro yari yabijyanye bagiye kugena agaciro ntibagaruka ngo tuzi ngo bimeze gute kuko ntabwo batubwiye ibyo batubariye barabibaze bajya kugena agaciro bagarukaga batubwira ati havuye n'ibi nimusinyire dore amafaranga mugomba gusinyira n'aya niba mwemera cyangwa se niba mutayemera. Bakomeza bagaragaza ko kuri ubu ngo bari mu gihirahiro bitewe n'uko ngo nta bubasha bagifite kuri iyi mitungo yabo aho ngo n'iyi nyubako yangiritse nta ufite ububasha bwo kuba yayisana. None se ubu mba ntaravuguruye reba inzu reba n'imiryango mfite y'abana batandatu mba ntaravuguruye se ariko ntabwo byakunda. Hashize igihe kingana iki? Babaze se hari gushira umwaka n'amezi nk'abiri cyangwa n'abiri. Natuje ko nta kintu twemerewe gukoreramo kindi kongeramo cyangwa se gukuramo. Buriya ibijyanye n'igihe gishize ni uko kubera ko wenda imbere ibyo babaze wenda hari ibyiyongereyeho wenda nyuma yo gutegereza y'amezi kugira ngo muri atatu akarenga wenda bagaruka bakongera bakabara niba babifite muri gahunda cyangwa se n'ibya mbere bakabizana nabyo tukamenya uko bimeze.
Ni ikibazo ubuyobozi bw'aka karere ka Gatsibo bavuga ko bazi, dore ko ngo hari na bamwe mu baturage bamaze guhabwa ingurane, ariko ngo n'abasigaye nabo ikibazo cyabo kiri gukurikiranwa, nk'uko bigarukwaho n'umuyobozi w'aka karere ka Gatsibo wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu, Sekanyange Jare Bonari. Yabone mpamvu bahita kugishinwa n'ahantu abashinwa bakora uyu muhanda wa Kagitumba Kayonza, bari barubatse amazu ariho bakoreraga ibikorwa byabo, bategura ko bakora umuhanda wa kaburimbo wa Kayonza ka Gitumba. Yego. Aho rero aho abashinwa bari bafite kampu yabo bari bakambitse ho harishyuwe, ndetse n'abaturage amafaranga barayabonye. Ubu ngubu icyo turimo dukora gishobora kuba kirimo kumusoza no kugira ngo ubwo butaka bube bwanditswe kuri leta, kuko ubutaka barabariwe baranishyuwe. Nkeka ko abo ngabo nta kibazo bafite, bishobora kuba yenda ababagije ikibazo ari abandi bakikije ubwo butaka. Aho twabonaga naho mu bijyanye n'igishushanyo cy'imikoreshereze y'ubutaka, naho ni ahagenewe ibikorwa by'umujyi, ni ibintu bari mu mujyi, hari uburyo kandi mu mujyi hamwe agomba kubakwa kuhakorerwa kuri ubwo butaka bigomba gukorwa. Ni ukuvuga ngo ubutaka bwo mu mujyi bijyanye n'igishushanyo cy'imikoreshereze y'ubutaka hari uburyo buteganyijwe gukoreshwa. Sinzi niba ari cyo abaturage bavuga, kuko mu minsi itarenze ukwezi kumwe nuko inama njyanama y'akarere yemeje igishushanyo cy'imikoreshereze y'ubutaka. Ubwo rero igisigaye ubu no kugira ngo tujye kumenyekanisha mu baturage ibijyanye n'icyo gishushanyo. Bamwe mu b'imitungo yabo yabaruwe bavuga ko n'ibyangombwa by'ubutaka babitwaye, nyamara ngo umwaka ukaba umaze kwihirika batarahabwa ingurane ku byabo. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV, mu karere ka Gatsibo.